Cheetah Magic. Asiye yabaye wa kabiri zose yazigiyemo nawo ntibakimuhaye. Nibashyire screen hariya, berekane load show kuno zagenze, berekane amanota ukuntu yagenze, hanyuma berekane na percentage kuno abantu bagiye batorwa, hanyuma bavuga ati igikombe cyabonyuye. Abantu bafata ikintu bakakihizina riremereye barangiza bagakora ibintu nkabiriye. Rwanda International Movie Award barangiza bagafata abantu bakabajyana mu ishuri ry'abana bo muri interna ntibatora ngo bavuze induru. Mwese twe turakina katuni kugira ngo dushimishe abantu. Kuko nibaza ko nabaseburi koko bazibonye bariko bakavuga ko byagenze nabi ntabwo ari ikibazo ntabwo nuyumva wese yumve ko ntabwo ari ikibazo cy'uko ntayibonye. Ubuse wakongera ugafata ziriya flyers ukazishyira kuri Instagram ngo mutore batorise bigende bite. Uravuga ati turi gutorera ubusa n'ubundi igikombe gihabwa uwo bashaka. So rero kuri njyewe uwo bashaka kushatse kuvuga iki uwo bashaka kubera ko nta mucyo w'ibintu bakoze uhari ntago tuzi bakoze bakurikije iki nkande bahaye igihembo umva ataragikwiriye kugifata kuri njyewe Magic. Yes, ndagusuhuje gukurikira Cheetah Magic TV nkwifurije ibihe byiza by'umwihariko uri muri diaspora nyarwanda abanyarwanda badukurikira mu bice bitandukanye ariko mbere y'uko mbavugana muri diaspora muri kubona nana umukinnyi wa film hano ameze neza cyane n'umutumire tujye kuganira muri aka kanya murabona ko ari ishimye ameze neza byose ni sawa ndashimira by'umwihariko abantu ba mu gihugu cy'u Burundi ndetse n'abandi barundi bari ku isi hose hatandukanye bakurikira ibiganiro dutambutsa mu kinyarwanda kandi bitewe n'uko za City Made za Sebri Koko za Shady Commitment za Bamenya za Papa Sava za Mahindo n'andi mafilimu atandukanye hano mu Rwanda murayareba kandi mugakoramo inyigisho mugakomeza no gushyigikira abakora izi content niba uri mu Burundi jya muri comment cyangwa uri mu Burundi jya muri comment twereke ko nawe udukurikira ndi kuri Hillview Hotel nitwa Julius Cheetah ngiye kwakira umukobwa mwiza cyane witwa Uwamwezi Nadege. Hi. Hi. Waramutse Cheetah. Mwaramutse neza nana. Mwaramutse. Sigaye ugenda mu gitondo. Ego. Yarakomeye. Tuba turi mu kazi. Uyu munsi wananutse. Uri kubiterwa n'iki? Wagabanutse cyane. Shabwo byaba ari imyenda. Yaba ari imyenda. Neza imyenda. Noya ahari kugaragara ari imyenda itarishye. Nashimye Imana. Iyo umuntu akubwiye ko uri kunanuka cyangwa uri kubyibuha birakubabaza? Sinkunda umuntu umbwira ko ndi kubyibuha kubera ko umva simbikunda kubyibuha cyane. Hari umuntu wambwiye ngo ni amakosa akubwira umuntu ko yabyibushye? Hari igihe aba atari ngombwa hari igihe kuri wowe ni amakosa? Okay, ntabwo ari amakosa kuko wenda bituma nanagira mfata ishyiraho ritme y'ukuntu naryaga nkahita avuga ni abantu bose babibonye nyine ariko hari igihe biba atari byiza rimwe na rimwe kuri wowe iyo umuntu akubwiye ati nana aha rero ndi kubona umubiri wagabanutse pe uri kunanuka ni ikibazo birakubabaza umva bimeze biranshimisha iyo bambwiye ko nananutse uzi ko mbikubwiye ntiwishime nuko ntabwo nigeze mbibona hari ukuntu nawe wiyumvamo ko nanutse ntabyo nigeze mbona biragoye ko wowe wabyiyumvamo kuko ukunda ubuzima buryoshye ubuzima bworoheje byahatari hari umuntu usukunda ubuzima bukomeye bwakuzira nkanjye mvanga nkajya mu rugo n'amaguru ku bushake hari igihe nyine uba nta kibazo bigutwaye uba uri muri siporo oya hari njyewe njya rimwe ku munsi umwanya munini njyewe ngumara ndi gusoma ibitabo urumva nabo mu buzima bukomeye Cheetah simbizi umwanya munini wumara uri gukora iki nanjye nkunda gusoma ariko ibitabo bishobora kuba atari ibitabo ariko biterwa n'ikintu by'amateka by'amastori nkunda gusoma ibintu bijyanye na bitewe n'ikintu nshaka kumenya muri iyo minsi iyo ndi mu myenda nkunda gusoma ibintu bijyanye n'imyenda na fashion iyo ndi mu bintu wenda byo kumenya gushaka guteka nkunda gusoma ibijyanye n'imirire biterwa n'ikintu nshaka kumenya muri iyo minsi icyo uheruka gusoma cyitwa ngo iki igitabo
Igitabo heruka gusoma ni iki? Muri ubwo bwoko. Ibitabo by'imideli tu biba. Nyine ese usoma igitabo utazi title yacyo cyangwa izina rya nyiri igitabo? Ni ibintu by'imideli nago bibyo bifite ngo titre harije biba ari nk'ibitabo bya fashion. Ee uze kuza ku kazi ndabikwereka. Oye. Ese ubwo nge ntago nzi gusoma. ndagusomera nibitabo bya muri West Africa bya modeli ya muri West Africa so baba bigisha abantu ukuntu bambara bitewe n'ukuntu bateye n'amabara y'uruhu rwabo ukuntu ushobora kwambara ukaberwa bitewe uko wabuteye kose ushobora kuberwa uruhu rwawe ugomba kurwambika bitewe n'uko rusa n'amabara uri kurwambika Iyo kutambajije igitabo mperuka gusoma koyo cyakunaniye ngemba ngakimbwire mperuka gusoma igitabo cyanditseho ngo Bibiliya yera Ya okay nanjye Bibiliya yera nayisomye mu gitondo Bibiliya yera wayisomye ukuhe murongo nasomye Zaburi umurongo wa 100 igice cya 91 cyose Zaburi ya 91 ivuga ngo iki ivuga ngo okay sinzi ko nayifashe yose mu mutwe ariko nabisomye bavuga ngo uba mu bwisho bw'isumba byose azama mu gicucu cy'ishobora byose ndabwira Uwiteka nti urubungiro bwanjye n'igihome kinkingira imana yanjye niringira kuko ari uzagukiza ikigoye cy'ubugoyi na mugigirimbura azakuramira mu maboko ye kandi uzagihungira munsi y'amababa ye gukomeza nyine ni byinshi ubwo bwihisho uvuze ubwihisho ubwisho bw'isumba byose nubuhe donc nuko vango na hantu isumba byose ni imana urumva rero imana yaguhishe nuko vango uburi protected ku buryo nta kintu kimwe gishobora kukugera wowe imana yaguhishe urumva urana abantu benshi bari kurira ngo coronavirus ngo irasaze donc ugomba kumenya ukuri kw'amagambo ashobora kugushyigikira kuko ijambo ry'imana yo irifata nk'ukuri kwayo rero uriya murongo abantu bose bashobora kuba bafite ni ubwoba bw'ibibazo indwara ibyorezo n'umurongo wagufasha gukomera kudapanika mu buzima bwa buri munsi aho ugira ibintu bigutera ubwoba ntabwo bibura ntabwo byabura ibintu bigutera ubwoba iyo bikiza nyine biragutera ubwoba ntabwo byabura nk'umuntu biheruka kubaho ryari ntabwo mbyibuka icyo wibuka ni iki icyo nibuka ni uko rimwe na rimwe bijya bibaho ntabwo ari cyane kubera ko njye ntabwo nkunda ubuzima uwo mugani bukomeye cyangwa gukomeza ibintu ntabwo njya nkunda gukomeza ibintu sinkunda gufata ibintu ngo mbyishyiremo ngo ndemereze umutwe wanjye oya ariko nanone hari ikintu gishobora kukubaho kumva nyine ako bakaraje ese uyu munsi ko ndi kubona umeze nk'umuntu wagize isoni cyane nuko utarumperutse ni uri kuvuga uri kureba hejuru ku mpande iki bite titambabari ushobora kuba muri iminsi umeze neza oya murameze neza hari umuntu none hari umuntu uri kubigiramo uruhare umuntu se sha nabyo nzi ni imana tu imana ntabwo ari umuntu ni ingenzi ko ari imana hari umuntu uri kubigiramo uruhare kuko muri iki gihe urishimye kandi bimeze neza kuri nande rimwe turahura ntishimye hari igihe uzi twari twahura ntishimye habaye iki kuri aniveriseri yawe ego ku mana yanjye kuri aniveriseri yanjye twarahuye yasenka yasenka yawe wujuje imyaka itanu awushi nanjye nabyo nibuka ni iyihe story wibuka mu mashuri abanza muri primary story ya nkunda harya udushwiriri ngo twagendaga hari twe tungahe nimba ari cura tubiri tugenda ntitugaruke ntabwo mbyibuka ariko nakundaga no kutureba ukuntu twari tumeze duhagaze baraturegeraga basi ndimo ndavuga nti muri iyi minsi bimeze neza ni iki kiri gutuma ubuzima bwawe bugenda neza kuko iyo bitari kugenda neza ndwara impamvu iri gutuma bitagenda neza
shachita nakubeshye nukubera nukubera imana tu kandi mba numva buri munsi ubuzima bwanjye ngomba kwishima mbabara gakeya mu buzima sinkunda ibintu bya babaza sinkunda stress njyewe ubundi buri munsi uko nkangutse mba numva ngomba guseka kuwa gatandatu hatangwa ibihembo bya Rwanda International Movie Awards hari foto yafashwe uri kurira bari warijijwe n'iki ye njyewe uya iriya profile wewe washyize kuri WhatsApp ari nayo foto iri mu nkuru za Inyarwanda n'igihe ugaragara mufite amarira wumiwe utari kureba n'ibyishimo hari habaye iki cyari cyakubayeho njyewe ndakeka abashobora kuba ari foto yafashwe nabi nago nigeze ndi foto yafashwe nabi gute wari uri guseka amenyo bayakuraho no wari uri wari ufite ifite indi yayo ndi guseka sinzi wenda urebye nko kuri Instagram ngiye nkubajije kuri iriya ni foto ebyiri uri amarira yamanutse amarira yamanutse uri shocked wari ubaye iki cita ntakubeshye ngiyewe ntabwo nigeze ndira kuko nta nubwo biriya bintu biri mu bintu byandiza ntabwo ari byo mvuze ariko ya ndimo ndakubaza ikintu cyari cyakubaye huriya munsi ntabwo narize ariko sinzi wende ifoto ishobora kuba yarajemo akantu ka flu unakabona narize ifoto izamo flu ku buryo umuntu areba gutyusa aha ngaha gutya ku jisho ryawe hakagaragaraho amarira yameye iki cyangwa barayedita ni makeup cyangwa baranayeditinze ntabyo nzi ngewe nana muri city made bite abonye akazi kameze neza niki agira ngo bitubwireho ah city made nta kibazo ni bisanzwe ni bisanzwe nabyongereye nabyagabanyutse ukunde wase ubona afite ibibazo nta bibazo afite uvuye gufata amafaranga oya ndazifite tu wena nabuva muri telefone tuganire va muri telefone tuganire uvuye gufata amafaranga oya nabo mvuye gufata amafaranga nase cita uragira ngo se wenda na ejo cyangwa ejo bundi ukabukiza ibitse ahubwo ubwo mvuye kuyishyura kuko nsigaranye fimbo mvuye kwishyura amafaranga ariko uburyo utwara fimbo eshatu n'eshatu nibanga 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 wibimbaza ntabwo ari ngombwa kubivuga reka tujye kuri Rwanda International Movie Awards niye feedback yagusigiye nk'umu actress nk'umuntu uri muri sinema nyarwanda ariko cita waretse nkakubaza akabazo kamwe urakambaza umaze kunsubiza icyo nakubajije oya nduvo wakansubiza mbere gatoya Rwanda Movie International Award wari uhari yego wambabariye ukavuga gatoya kuko ibintu wabibonye uhereze wowe ndakubwiye uvuga uko wabibonye nk'umu actress nk'umuntu uri muri sinema nyarwanda nanjye uze kumbwira ndafata umwanya ngira icyo mvuga mana yanjye hari igihe ubona ibintu byinshi jye nabonye ibintu byinshi ariko mvugishije ukuri byagenze nabi muri make byagenze nabi ibyo nabashije kubona byose byari bibi ntagaruka ku rwego rwo gusebanya ariko ntago nta mucyo wari urimo muri biriya bintu nawe uri muri babandi hari umukobwa twaganije ambwira ati hari abantu baza muri competition bizeye ibihembo ariko akabona byose birangiye nta na kimwe abonye nawe uri muri babandi bari bizeye ibihembo oya reka nkubwire iyo batoranyije abantu hariya bose nuko bose baba bakwiriye ibihembo ubwo ni ukuvuga ngo nanjye nimba nari naratoranyijwe nari na kukigira no kutakigira biba bishoboka byose ariko wari wizeye cyane ni ikihe byose kubera yuko muri byo ujya muri competition uteganya ko gutsindwa wabiha pourcentage ya 50%. Njyewe ntabwo njyewe iyo ngiye muri competition nta na kimwe nishyiramo kugira ngo hatagira ikimbabaza cyane kiramutse kitabaye ariko mu by'ukuri ariko uriya munsi umaze kubura igihembo warababaye uzi ikintu cyambabaje bamaze no gutanga igihembo wagatwaye wahise usohoka ibihembo byari birangiye
ibihembo byari birangiye icyo nari naje kureba ntabwo byose byari birangiye igihembo cya cha People Choice Actress kikimara gutangwa wahise witahira hari hasigaye cyande hasigaye Best Future Film International niyo mu Rwanda ndumva ryo bihembo byari bisigaye ubwo ibyo ntago byari biri kunyinteresa none ntago byagenze neza tu ko mbere ko byabagaho udatwaye award ukahaguma kugeza habayeho na cocktail ubundi citareka nkubwire donc tubwire niki kitakunyuza ibintu byose ntabwo byanyuze kandi ntabwo byanyuze kubera yuko byatangiye muri award byatangiriye muri road show bakoze ibintu biri cheap bisa nko kutwambura gaciro cyangwa nko kudukinisha kubera yuko sinibaza ukuntu abantu bafata ikintu bakakihizina riremereye barangiza bagakora ibintu nka biriye Rwanda International Movie Award barangiza bagafata abantu bakabajyana mu ishuri ry'abana bo muri interna ntibatora ngo bavuze induru bise twe turakina katuni kugira ngo dushimishe abantu ni kuvuga ngo ni public hariya abantu abana bose bavuze induru kubera ko babonye abastari bashyashye sibyo hanyuma barangiza icyo ni ikintu cy'ambere kitanye ariko izo ngizo uvuga zari zirimo abana wowe ntabwo wagiye yo bivuze ko ari wazipinze nagiye yo rwamagana hari abapeti batoya cyane pe ni musanze niko byari bimeze ni inyamata naho ntabwo wagiye wari wabipinze nta mwanya nari mfite ntago nari impari iyo nza ubwo uri mu gihugu byose nari ndi mu gihugu ariko sinari ndi Kigali iyo nza kubipinga byose ntabwo nari kubijyamo gusa birababaje ko tuzongera gufata inzira tugakora biriya bintu natwe twaba turi kwitesha agaciro icyo ni cyambere ya award sibyo kutu hari ibintu byagiye biba muri road show ubona biciriritse wenda si ngombwa gushyira abantu ku karubanda ariko hari ibintu ubona bitateguwe nibyo byose nyine byo kujyana abana kuvuga ngo uyu muntu ngo yabatumiye ngo arabakunda ngo muze ngo mujye gusangiriwe tusangiriwe se nkandi ibyo bintu ntabwo ari ibintu byo ufata ugashyiramo abantu yego abantu baba bagukurikiye kuko wazanye proje kandi ibateza imbere ariko noneho ukabirangiza ubyishe byose bigeze muri award wari wabona award tagira screen ugiye guhemba abantu ibintu biri international nta screen iyo filme y'abahinde bahaye ibihembo ntayo tuzi iy'abanyakenya iy'abakina ukuva ngo batwaye igihembo ngo sound ngo filme ngingo nziza tubizi dutese ko ari nziza iriya ni Rwanda Movie Award ntabwo ari party y'umuntu ngo murasanga ibihari ari byo mufata dukeneye ibintu biduteza imbere ntago kuko hariya abari ari abafana bacu ari ababa baje bose hariya umuntu aba ari kukwambura agaciro iyo aguhamagaye akabatumira yarangiza agakora ibintu nka biriya buse twe twamenya amazina umuntu ngo baravuga amazina ataraye umuntu arasohoka avuga ibi ni ibiki mwanzanye ibi ni ibiki wantumiyemo mu by'ukuri biragayitse umuntu araza yize kwicarira muri award ngo aje gufana bakamuhamagara ngo ngwino utange igikombe wenda ntashaka kugaragara ntashaka kunyura mu itangazamakuru rero kuri njyewe nk'umuactrice simvuze kuko ntahubonye igikombe ariko ibintu nanone nibijya mu mucyo nimba wenda ntaragiye muri road show akaba ariyo mpamvu banyimye igikombe sibyo nibashyire screen hariya asiye yabaye wa kabiri zose yazigiyemo nawe ntibakimuhaye nibashyire screen hariya berekane road show ukuntu zagenze berekane amanota ukuntu yagenze hanyuma berekane na percentage ukuntu abantu bagiye batorwa hanyuma bavuga ati igikombe cyabonye uyu n'umufana wanjye avuga ati yego twaramutoye ariko wenda public ntago yagiye ntago azwi muri public ejo nejo bundi azongera tore ubuse wakongera ugafata ziriya flyers ukazishyira kuri Instagram ngo mutore batorize bigende bite uravuga ati turi gutorera ubusa n'ubundi igikombe gihabwa uwo bashaka
So rero kuri njyewe wowe bashaka kushatse kuvuga iki wowe bashaka kubera ko nta mucyo w'ibintu bakoze uhari ntago tuzi bakoze bakurikije iki nkande bahaye igihembo umva ataragikwiriye kugifata kuri njyewe nta kintu na kimwe bigeze yabajiri ntayo tuzi ni ibintu bavuga ngo bamwe bakakubwira ngo bari abari muri jiri abandi bakakubwira ntago bigeze bamurika jiri hariye icya kabiri nta filme nimwe twigeze tureba ngo bavuge ati best actress yabaye best mbere bajyaga berekana bajya gukora nka best actress bakerekana scene yakinnye byibura nk'ebyiri ukavuga uti wow none se twamenya dute ko yabaye best actress iyo film yo mu mahanga se twamenya dute ko ari nziza utazi na sound yayo kwivuga utazi na nishusho yayo ukwireba nuvuga ngo kuri twebwe tubifata nk'ibyatanzwe uko babishaka kubera yuko nta na kimwe tuzi yaba bari bari muri sale yaba ari abantu minizi nta na kimwe tuzi ya wowe nkanana igihembo cyatanzwe mu buryo utasobanukiwe kimwe cyonyine uvuga uti cyangwa se bibiri kavuga uti iki gihembo bahaye runaka aha bari beshye byari kugenda gutya cyangwa se wenda ni kuva ku cyambere kugera ku cyanyuma nta na kimwe twigeze tubona ngo tuvuge tuti iki gikombe uyu muntu aragikwiriye sibyo kubera yuko tugomba kumenya tuti nimba wenda papa savai ifite abakteri bangaye kubera iki ari we bagize support actor no kubera iki ari we bagize mu gihe twe twumvaga ko ari uyu nguyu twe dushyigikiye uyu nguyu simbwa yu wagitwaye wenda ni nabyo ariko ntabyo tuzi kuva ku cyambere kugera ku cyanyuma nta gihembo na kimwe cyatanzwe uwavuga ngo iki gihembo nawe uvuga uti wow hari igihe kera nkijya muri Movie Award Fabiola yigeze gutwara best actress ariko ntakubeshye naravuze nti nubwo ndi umukinnyi bakimpaye naba mwibye kubera iki nubwo waba utarayirebye naba bafana bawe bose bavuga ati turagufana bareba iyo scene bakavuga ati uyu mukinnyi arabizi Yo sene wabonye ya Fabiola wavuze uti uyu mukinyi igihembo akintwa yagikwiriye cyangwa se wenda irore yakinnyemo yarayimeritaga kandi yayikinnye neza yari ni sene ari gukora iki Fabiola ni umukinyi mwiza muri rusange ni wa muntu ukinisha amaranga mutima ye yose emosiyo nimba rukurira karira nimba ruguseka gaseka kandi byose ubona bimurimo so yari ari muri gereza yari yogoshesheje umusatsi wose yari umusatsi we hari hameze nko ku mubiri hari n'indi scene yakuyemo yambara ubusa yambaye nimba yari yasaze nimba yari afite ibibazo ku buryo uvuga uti shahize scene nanjye ndabona zindenze si nibuka nimba barabiscreenings ariko narabibonye muri iyo filme kuko byaneye amatsiko yo kureba iyo filme yose ndayirangiza urumva naravuze nti uyu muntu arabikwiriye ariko se nibatubwire nimba bavuga ngo best actress kirenga akavuga ngo nta filme mperuka gukinamo byonyine ibyo bintu bitubona ko ari ibintu birimo amanyanga ibintu bitari mu mucyo ibintu bitari professional hari n'umukobwa waje hari aravuga ati runaka yari yantumye ngo nze kumufatira igihembo nakubwiye ko azed kugira ibintu birangiye nta kintu nigeze mbona mu kizima ibintu bitamamajwe ese wowe mana yanjye reka nkubwire hari igihe umuntu akora ibintu yego afite projet nziza kandi projet yo guteza sinema imbere ariko none iki ntari kuyikorera nukwambura kubera ko we ni umu businessman anytime yavamo ariko twebwe ari kutwicira izina kandi izina ryacu ryaratugoye kurikorera so nareke rero nabanze yicare bicare bategura ibintu byabo neza babyamamaze bihagije ku buryo niyo ntatwara igikombe ariko nuwaje kumfana nuzabibona azabone ko ari ibintu biri class ibintu bifite ireme biteguye neza ikintu cya mbere cyagutunguye ukigera hariya cyangwa se wenda umwuka waho uko byari bimeze ni igiki cya mbere cyo hari abantu bakeye ikindi nta decor nimwe wagiraga ngo ni sale binjiyemo n'ubundi bimeze nk'uko
niyo nta muntu hari ziba zimeze nta decoration imwe yari irimo nta screen yari irimo muri international movie award ni ibintu biba bitangaje so nta kintu kiza nabonyemo habe na kimwe uri kuvuga ko bikomeje kwangiza amazina yanyu muri sinema kubera iki gute kubera yuko bira yagakoze ibintu byiza abanyarwanda bakunda filme nyarwanda cyane kubera yuko biragutangaza niyo ugiye mu ntara ugasanga abantu bose barabazi nabo ku muhanda Kigali yose uragenda ugahura nto inzu yose wakwinjiramo niyo nakwinjira hangana nago nshobora kugira ntahuye n'abantu batatu bambyana nabite na nabite ngo ngo uwo muntu ubukuzi nuko abagukurikirana ariko se azamenya te kuza byiburangana bashyigikire ibyo bintu birebwe ibyo bintu bikundwe batigeze babyamamaza icya kabiri uratujyana mu bana icya utubujije weekend yose umuntu afite ibintu akoramo byaba iby'akazi byaba ibya famiye byaba ibyo kugitiki wowe warangiza ukamujyana ngo ajye mu bana bo muri secondaire bavuze induru ubwo se ni gute ubutamutesheje agaciro ariko nuko bafana udufana none yaratugiriye impuwe bari batugiriye impuwe donc twebwe ubundi ba ukora road show kugira ngo wiyerekane kugira ngo bagutore bari abana ntibagira telefone ntibanemerewe no kuzitunga ku ishuri batujyana ngo badufane gute ubakundisha sinema twebwe se noneho rero ubwo ahubwo bazajye babyita visit Rwanda hanyuma twebwe tugende tuzi ibyo turimo tuvuge tutugiye gukundisha abantu sinema na gucya gikorwa twari turimo ari cyo gukundisha abantu sinema nicyo kwiyamamaza ngo utorwe niyo mpamvu cyari gifite amanota yo batoreraho na votes zo kuri internet zifite amanota ariko amanota ya road show na votes babivuze nyuma habura umunsi umwe nabyo byo bavuze birasekeje kuko ubundi bavugaga ko road show ifite 40 judge kagira 20 ngo na vote kagira 20 iriya igira judge gute aba judge bakoramo iki hariye aba judge bagira 20 abari ayiki barayuko bazabara uburyo mwakunzwe n'abaturage nyine people choice ukubarase n'ukubara nabyo bisaba kujajinga hoya nimba uvuze uti bati uyu nguyu musanzu yarishimiwe abanyeshuri baramushyigikiye hanyuma ibyo se nabyo bisaba kujajinga hoya aba judge ni bazayo 20 ahubwo bari bakwiye kubifa 50-50 kuko shareka nkubwire hari ibintu nicara banza ategura umushinga we atuze ashaka abantu bafite ibitekerezo cyangwa bamutanze muri ibyo bintu bamuha ibitekerezo ariko nibimba bimeze gutya ari kutwicira ibintu kandi ntabwo ngewe ndi kubivuga kuko batampaye igihembo niyo nza kuba ngifite ibi bintu nakabivuze kuko nge sinigeze nkubwira ngo mbabajwe nuko batampaye igihembo ahubwo mbabajwe n'ukuntu ibintu byose biba ukagira ngo ni pati twagiyemo turi bwakirirwe uko babishaka kuko iyo ugiye muri pati ntagutegeka ngo iyo usanze hari fanta gusa ubwo nyine urazinywa cyangwa ukabubyihore wasanga hari inyama gusa nibyo urya ntago ari mu kabari ubugiye gukomanda hariya rero ni ibintu bigomba kugira amategeko bikagira ibintu bigenderaho umuntu akaza agataha avuga ati wi ino award sinayitwaye ariko biragaragara ko ntari nyikwiriye yego hanyuma bwo nokuvuga ngo ni iki cyakosorwa ibintu by'ingenzi uvuga uti ibi ngibi bikwiriye gukosorwa award yamara kugira umurongo uyu n'uyu nibwo n'umukinnyi azaba nominated naryame ngo sinzire nyine donc no kubyumva bigatinda kavuga nabaye nominated akumva ko nyina ari ibintu bikomeye kuba ari no ari ibintu byiza naho ubundi ikintu cya mbere ibintu byose bigomba gutegurwa ikintu cyose kitateguwe kijama kajagari niyo cyaba gifite sponsor ingana gute cyangwa kirimo amafaranga angana gute ntago bategura ibintu byabo ni banyira mu giyo bigiye no kuvuga ngo natwe tukabakurikira babanze bicare buri kintu cyose bateganyije ko kiri bube bagitegure nimba bazi ko hari award 10 bategura abantu 10 bazatanga award bareke kuvuga ngo umuntu yiyiziye ngo ngwino utanga award atanabizi batigeze banabimuteguza ngwino uvuga ijambo
mana yanjye icyo ni ikintu bagomba gutegura gutegura ibintu byabo bikajya ku murongo icya kabiri bakora ibintu kinyamwuga nimba ari Rwanda Movie Award bashyira screen hariye buri muntu wese areba ibintu uko byatowe kugira ngo ntagire umuntu uvuga ngo uyu nguyu mwaramwibiye uyu nguyu mwamuhaye ruswa sibyo mu road show berekane video zigaragaza uko mwitwara mu road show bavuge bati wow nubwo hano uyu muntu yamurushije amanota ariko biragaragara ko hariya yamwandikiriye pe ku buryo n'abafana banje aho bari hose wenda kuko abantoraga nabonaga message mu Bubiligi muri Amerika tukuri inyuma nabo ubwabo nibajya kuri internet bakabireba bavuga ati sha baramurushije nubwo twatoye ariko biragaragara ko bamurushije sibyo ibyo bintu bijye ku murongo turebe filme nziza nawe uvuga ukabona filmira ifite ishusho nziza ifite sound nziza ifite abakinnyi beza uvuga uti ku buryo nawe uri mu bahatana ukoma amashyi buse ndakoma amashyi y'umuntu ntazi ngo yakinnye hehe ngo ni umutanzania ndamukomera amashyi se yiki ntago munzi sinzi filme yakinnyemo bazamenye ko bagomba gutegura ibintu byiza bya bindi n'umuntu abona wada kumva ko yubatse hari CV yubatse abona wada akavuga akumva ari proud kuko nibaza ko nabaseburi koko bazibonye bari kubakavuga ko byagenze nabi ntabwo ari ikibazo ntago nunyumva wese yumve ko ntago ari ikibazo cyuko ntayibonye ni ikibazo cy'akajagari bafata abantu bakabagira nk'udupupe twabo bagomba gukoresha ibyo bashaka ko babishaka no Okay, reka tuve kubijyanye na Rwanda International Movie Awards benshi muri sinema mukiri kwita Rwanda Movie Awards bitewe na feedback yagize n'iki kwera ko edition ya 7 cyashya nta mpinduka Ipati Award hanyuma mfite amakuru kugiye gukora filme yawe Yego ni filme iteye gute kugeza ubu amazina story yayo bimeze bite muri make izatangira gutambuka ryari ibyo byose ntabwo nahita mbivuga ubu ngubu kuko hari igihe unandika filme wayirangiza ukayihindurira izina nzabibabwira mu minsi za gusa mwanditse ni wowe oya nago cyakumuvuga ubu ngubu gusa njyewe yanjye nago natanga ibitekerezo ariko kwandika ntabwo mbizi cyane ni filme itari comedy ni story ni true story nshaka gukora y'umuntu witwa Uwamwezi Nadege oya nago mbizi ariko ni true story nabwo true story about you oya nago cita uvuga ibyusubiramo ibyo mvuze uvuze ngo iki ndavuze ni true story y'umuntu yes ni true story y'umuntu yego witwa nde oya se kuki ushaka ngo ntantangaze umuntu wendi zakinwa n'uwa mwezi ariko umuntu nago tumuze urumva rero bari ku developer ngo bayigire nini kuko izaba ari series ndumva ari cyo nabanangaje niko nuri kuvuga ijambo rimwe kugira ngo utaza kwivamo utaza no kuvuga ko ari story y'ubuzima bwawe kandi tuzabiganiraho igiye gusohoka nibyo ngibyo nibyo nanahugiyemo muri iyi minsi hanyuma turi kugana ku musozo nkunda ku wanyemereye gift nayo ndabona gift ya Nana Design Collection ngwiki wanyemereye gift ishati nziza cyane muri za baza ziva muri West Africa ushyiraho discount urayigabanya bigera rero aho uyimera ubona wanga kuyimba kitaragobyeze naziza iki ntago waje ngo naje kuki wanyibagije wowe waranyibukije utubwire utwara ishati yawe nanga ku gift se kuki utaje kuyifata nawe rero waranyibagije nkana kubera ko ntago byari bikuri ku mutima basi uzaza hano warafunguwe kandi turi kumwe ahangaha proof yo kugira ngo bayimpe ni wowe okay tuzajyana ninsanga mezi yo zitankwira kandi uranakonananutse ubushya ubwo bazagupima bishyashya ijati yanjye urayitanze hari yari hari
Na kibazo ngiyewe nimba narabyemeye. Ikibazo nuko nakoreze discount none wabigize ubuntu. Eh? Ahubwo ni wabigize ubuntu. Wabuze discount yare. Yes, iduka rya Nana cyangwa se uwamwe ngiye mwito wa mwezi. Wa mwezi ni zina ryiza cyane kabisa. Riri unique. Iduka ryitwa Nana Design Collection riherereye mu mugi wa Kigali ryegeranye na statistic ari mu mugi ubwo uvuye kuri shika cyangwa se kuri gare yo mu mugi ukimanuka neza tubona icyapa cyanditseho Nana Design Collection hariho ifoto ya Nana yambaye dress ya made in Rwanda ni duka ribamo imitako ya kinyarwanda urishyiraho kwamamaza nyuma imitako ya kinyarwanda ni myambaro ya made in Rwanda itandukanye n'ututako two mu nzu two tutari imitako imwe ijya ku ma office n'ahandi niyo mu nzu nibindi bitandukanye muri rusange ushaka rero kugana Nana Design Collection watwandikira kuri Instagram Nana Design kwamamaza Nana Design Collection Instagram ya irahari hariho na nimero 0784 47 49 49 Iyo turangije ikiganiro gutya mbwira niwe mukobwa nzi muri sinema utanga nimero yo kuri mu kinyamakuru urumva ni nimero y'akazi ntabwo ari nimero yanjye ni nimero y'akazi Iyo twakoze ikiganiro nk'urutse abantu baraguhamagara bakakubaza style barampamagara baranyaga ni byiza cyane ndabako cyane cyane cyangwa bamwe bari kwiteretera ariko nayo ni business okay ikintu kimwe cyo nuko sinjye uyikoresha n'uwitabye abakeneye kumenya iby'akazi naga bakeneye kumubaza amakuru yego nicyo wabwira abantu dukurikiye none aha hanyuma kugira ngo urekure ujye mu iduka ire tumaranye igihe kitari gitoya iminota nka 17 simbizi menye yarenze icyo nabwira abantu badukurikiye by'umwihariko abafana banjye n'abakunzi ba filme nyarwanda nuko turabakunda dukunda uburyo badushyigikira abataranyuzwe nkuko ntanyuzwe bihangane bibaho ariko icyo dushaka ni uguhindura ibintu ibintu rimwe byagenda nabi kibi nuko tubishyigikira bigenda nabi tukongera tukabishyigikira cyane cyane abafana banjye abanyandikira bose bambwira ngo byagenze bite ngo pole ndakomeye nta kibazo ariko hari ibintu tudashaka ko bizongera kuba niyo mpamvu tuba turi kubivuga kugira ngo ntibizongere kuba n'abandi bakinyi bagenzi banjye icyo nababwira nuko tubishyigikire natwe tubashyigikira ariko nanone tubabwize ukuri tubereke ibitajya imbere ibitaduteza imbere ibidusubiriza inyuma izina ntuvuge ngo batazanyima wadire kancheceke ubivuge kugira ngo ibintu bikosoke niba nayikwima ariko ibintu bigasokosoka uzabura ubaye intwari kurusha ko bayiguha ibintu biri gupfa nibyo ngibyo yitwa uwa mwezi Nana kuva muri City Made nkwifurije ibihe byiza nyanduje coronavirus kandi ufite umuriro mwinshi uri gukorora ufite na grippe reka mpite mpamagara sa 44 bye Nana ahubwo wari wakarabye nawe ibonye ya alcohol yitwa ngo kiyari ntabwo ni uko nawe wari twese twari twakarabye ariko ubutaha ntuzongere kutsuza reka mbashimire bimwe bakuri iki kiganiro twari turi kuri Hillview Hotel hano mu Kiyovu twari kumwe n'umukobwa mwiza cyane witwa Nana utari super sexy uwa mwezi ukina film mukomeze gukurikira Chita Magic TV Chita Magic